Mwiriwe shehe, mwiriwe, mwiriwe. Imagwire natinze. Ahantu tugiye kuvumba urabizi neza ko ibiryo bihari? Ndabizi Cyane neza. bya bindi byawe by'ubusezi. Ah, ba, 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 ba. Muri urwo rubasujya urabizi neza ko barabona umuceri wuzuye ibase. Uru ndaza narwujuje neza. Nshaka kunkoza isoni. Wapi, wapi. Basi. Ahubwo wowe kuzanye amasahani abiri. Amasahani abiri nyine, imwe ni iy'umugore wanjye, indi ni iy'umwana. None se ko nabo bantumye umuceri? Nta biba, ariko tugende, birahari nta. Cyangwa se ayo masahani nze kuyatsimba, tuze kugabana, baragushyira mu ibase. Akareka, hanyuma se ndaza kurya. Mani, twaza kujyaho ngasanga nta kintu cyo kurya gihari, ureba n'ahantu hose duturutse waza gupfa ubusa. Nanjye mfite umuryango. Basi ari Mfite umuntu umuryango. wawe uriyo uri buze kurya ureba icyo kurya. Urabona nzanye akabase kamwe, undi nakabaye nazanye amabase nk'atatu, ubwo se Nyine ubwo se ngende kukubaza. byatumariye? Hari umuntu wawe uriyo kwa Isimayire uri buze kuduha icyo kurya batatugoye? Kuko urabizi ntabwo turi abasilamu original. Ah, reka. Hanyuma niba kubaza ko witwa nde, uraza kuvuga ngo iki? Ko witwa nde? Isa. Witwa Isi? Okay, nanjye nitwa hajya sinigera abasilamu nazo, nitwa Shabani. Ah. Shabani se sigakora umuti? Ni ukubatamo wa kintu, ariko ntabwo. None se niba wari ufite amakuru ya nyayo, niba bakubwiye ko ibyo bizaba byahiye ryari, sangahe? Ibiryo ubu byahiye, ahubwo byanahoze. Ubu ikibazo ni uko turi guteka byanahoze. Tukareba umuntu turabona ari kuza inyuma nyine atwitambika, tujye tugerageza tumwitsimba, ntabwo twajyana n'abantu benshi kandi tugiye kuvumba, nawe urabizi. Hanyuma nitugerayo mu kinyabupfura cyinshi bahita bagusuhuza, uhita uvuga "Inshallah". Ako Inshallah. kantu nyine, aka kantu, "Inshallah", kaza kunkoza isoni. Ntabwo wabinama, ntabwo wabinama. Wibuke ko tugiye kuvumba kandi urabona nanjye wambaye ikanzu. Okay, nyine bigenze make. Nyine tudafunze ibyo wambaye ikanzu, nanjye Ikibazo barabihambaye. ni uko amasahani atari bwuzure. Gusa mwana, ubundi igihe twagendeye ahantu tugiye kuvumba ni Ni hano imbere, ni hano Nuko imbere. ni ukwitabirana, nibagiwe. Kugira ibiki? Kwitabira. Witabira se? Waba Wapfuye. wasanga wakubaza ngo ugiyeyo, ukavuga ngo ugiye kuvumba. Ibe nyine ahantu ugiye ni nk'aho ari kwa papa. Ni ukwitabira umuceri. Reba nk'ukuntu buri kumirika, mani. Aha se? Ese Kuguririka. umuceri ni uwawe, ubundi wagiye urereka. Ako hano uri murinjira ni iwa. Ntabwo wanyinjirana. Nta kwinjirana. Ariko wibuke ko ari njye nambaye ikanzu. Hanyuma se niba Wewe ninjye ni bite byanyu? Ni byiza. Si nkaho uturutse ubundi. Ubundi se wari uwahe? Hano ni kwa nyoko se? None se nawe ni umusilamu? Mbese nawe uri umusilamu? Ntabwo yaba umusilamu. Reka reka, unose urangura no mu rugo noneho. Uyu nguyu ni Cyane umukozi karyasi. wawe. Karyasi igenda. Mwari muri Ntabwo mu nzira tugenda. Reka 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 reka. Ase ubundi mwawe, ase ubundi umuceri ni uwawe ko mbona wayagaye? Mwana, ikihorere, twigende. Ariko se urahazi? Se gusa wowe wanzanye se? Ikibazo ni uko n'ufite umururumba wagira ngo urahazi. Se wanzanye ahantu ubwo wasanga bacanatetse. Batetse, nta ribi, batetse. Warura tuba ura wasanga uriya muntu, nubwo tutazi neza, ariko buriya ngenda mushidikanya kuko mbonye yambaye akantu hano. Se wasanga ari umuhotereri wabo. Mbese ubwo niwe dukubise umuntu watetse, urumva turi bubone ibyo kurya? Aha ni ukugikondagura wa muntu wese, utagikubise ibyaha wakinjira, ntabwo wari kwinjira, dore nguru. Burya Umunsi mwamutazaga abantu ba hano se kuriya. bagiye? Mwamutazaga kuriya muje n'iwanjye. Si iwawe. Ese kubona nyine. Ese burya ni iwanyu? Allahu Akbar. Ese hano hantu ubundi ubu ngubu Si mbona wagira ngo ukwihangana. harakonje, bimeze gute? Ngaha nyine reba hano uduha amakuru neza. None se ubundi mwamutazaga mutazi n'ahantu mu gihugu ukuntu ibintu bimeze? Uko byagenda kose ntari biwe, tubabarire nyine, ngaha gufasha si byose. Tubabarire. Ese Ayo mahame muri kisilamu ntabwo tugira. Ah, Ibintu byo kuza burya njyewe nyine nitwa Shabani. Rata. Inshallah, inshallah, musaza. Wewe Umuceri witwa Isa. Isa. Yes. Ese ku bintu by'umuceri bimeze gute? Inshallah. Umuceri. Njye ndumva no mu gifuka bisubira. Uri tayari wahiye? Umuceri rwose. Ariko wanditse ibintu byo gushyugungaho. Ariko ako urabona Ubundi ino mwawe base. wazanye ibasi yo kogeramo, hano hari umwana waje koza. Ngaha nawe reka turi hano masahani ni imwe Amasahani? cyangwa abiri, reka turebe nyine. Aya ngaya niyo dukoresha, si amadongo. Ah, wowe uri umugabo buriya rapa. Ushatse. Iyi basi wayizanye ngo uje kwiyuhagira cyangwa? Rato, umva nyine. Batubwire Umva basi nkubwire. mwese umuceri n'iryana. Umuceri ni mukamba. Ukizana akantu bituwe dusara nyine mu gihe dutegereje. Reka nyine urumva wambikiye n'iyi base kuko mfite gahunda yo kuyitwara yose. Ibasi wayihoreye. Ibasi Wowe uratanga ibasi imbere y'ibiryo, ma? Wahashye se? Cyangwa wagize hano Hari ni umuceri kwa so waguze? wanyu. Hano ni kwa so. Ngaho yimbikire ziraza kuvugwa. Wowe tuza, wowe nubona ibyo urya ugahaga. Uyu mutipe Urekere. afite ikarita y'indera, avuye. Ndera vuba. Buriya rero, Wabona aho buriya Funga umunwa wawe, ariko wibagiwe ko wasaze. Yego nyine narasaze, ariko niba ntabwo byaza kuzuza ino base. Ako sha. Ariko man, uzi ko Imiti y'indera warayimaze cyangwa ntabwo urayimaze? Eh? Ese umuceri uraboneka ryari? Mwebwe muya musara umuceri ni mu kanya. Ni mu kanya. Sara koko umuntu arasara. Ajya gusaza na nkwereka amufasha. Ndasara zingahe? Eh, inshuro 1000. Ibyo bintu byo gusara n'ubundi njyewe nibyo navukisha. Sha, gusara biravuna. Va mu nzira, nanjye nsare nta ribi, ariko ibiryo mbitahane tu. Ese ubwo uri gusara cyangwa uri gucura? Wa muya mu we inarihara nuko basara. None se Ubundi wowe waduhaye umuceri utagombye kutugora. Sara turebe, sara turebe. Sha, wasaze. Natasheka, urabona uno muntu azi gusara. Basi njyewe nyiheranye igenda. Sara turebe, sara turebe. Sara, sara. Njye ariko nari nasaye kabiri kose. Oya sara. Mana yanjye we. Ubundi ibintu byo gusara njye umva twe twatangiye gusara iwacu twe tukiri impinja. Imyaka ahubwo ubu ntibayimaze. None se man. Isaha yose aracyari kwawe. Nanjye ntabwo mbizi. Ushobora kuba wambeshye. Sha man. Twakwigiriye mu rundi rugo hakiri kare. Uru nguru ndigomba kuruvamo ari uko ndiye. None njye nenda no kuhera neza neza. Ariko nta nabishye. Sha, windyama, uzi ukuri kuryamaho neza urabikanda kuva. Hanyuma se niwe wenyine ushonje? Ariko ko mbona ushonje iyabahanya. Ubundi Ayo we, mfatira mu nda we. Ni ukuba umuntu w'umugabo, reka ugomba kuba umuntu w'umugabo. Ariko ndabona ibyo nyine ndumva n'umukarangu. Shanjye nta n'uwo ndi kumva si kugira ngo iyo ushonje urahumura. Aho we ntabyo uzi. Gusa nyine iyi base nizeye ko igenda yuzuye pe. Ewe, gusa nyine Uzi ko mu gace k'iwacu mu cyumweru gishize inzara yishe abantu 7 mu munsi umwe. Nsinziriye aho. Wari usinziriye? Ko ndayamushonje ibice arikora. Zana hano turagiye, zana n'ibiyiko. Uwo muco. Tugira ndibana na karabo. Ibiyiko by'iki? Ariko man, ni ukubera iki nakubwiye ngo ugomba gutwara? Ibiyiko ntabwo ari ngombwa musaza. Oya hoya, murye nawe. Wamereje ibase yanjye. Ibase isa y'iki? Sha, ibase y'ikira. Uyu muntu ntabwo ari umusilamu ko sinzi ahantu wamukuye. Uyu nguyu yasengaga mu badive. Amaze iminsi 3 mu basilamu. Abantu bashaka kundaburiza. Ese ko ibiryo wabibonye wari ukwitaye? Ahubwo ibyo biryo ndashaka kubigabanyirizaho hano kuko ndabona ahita mu mazi. Mwiriwe shehe, mwiriwe. Nari natsinzire burya akadobo. Ndebera. Ngiye mubanze mumpanguremo aha ngaha. Nawe ninde wagutumiye? Mubanze njye mumpangure. Ngiye twari bamudushizemo aha ngaha. Twari bamutushyiremo aha Bashize ngaha. rwa kingo ntabwo Use. nashyiramo. Twari bamutushyiremo aha ngaha jembe ni. Igisambo urakizi? Twari Uyu nguyu bamutushyiremo aha ngaha. uramuzi se? Uyu Twari uramuzi? bamutushyiremo aha ngaha. Ariko ngenda Ako- byomboye. Ntabwo bisaka. Ntabwo ngenda ntabwo musani ibyo byishimo. Dore n'ubundi nari namupangiye igice. Njye musani ntabwo njye ibyo ari byo. Nyine uyu nari namupangiye igice. Gabanyiza mu duce hano. Uyu nguyu nari namupangiye igice, ariko uyu nguyu ugomba kuguhaho. Ah, shehe. Ubu ngiye kurya Salamu byose. alaikum shehe. Ntaho muzi ngewe. Karankoze. Uwo muntu uramuzi? Uzajya uha n'abasyaza ibiryo bya Ntabwo wakongera kunywera mu biryo wallahi, ntabwo yabikora. Shehe, ntabwo ndya byinshi jewe, ntabwo ndya byinshi. Bana ibyo bijaba. Nuko raza shyiramo dukeya hano mu kadobo. Dukeya twonyine gusa ntabwo bigombera ibiryo byinshi jewe. Kamushyiremo agashyimbo kamwe. Siko wayange wanyumara na roga kweli. Ntabwo abayisilamu bagira indimi zimwe. Nabyo nabishaka nabyo mbisubirane se. Akira nabyo, ubuse nabyo wabirya koko? Nabyo Ibiryo. Ako se shehe, ko mbona urya cyane ni ukubera iki shehe? Eh? Udakoramo, udakoramo. Njye ntabwo Umuntu arabya ari kumbura ubundi wagiye. ntabwo bisaba kurya ibyo byinshi. Ni dukeya. Uyu afite ngira rero. Man, Mwana ujya uganye mutatu inahangaha. Ase mwashyiremo n'imiyaga kuko nawe nkasamuraho kweli. Oya. Ko twese turi abasyazi, ko twaje gusyaga ibyo kurya. Iyo misigati. Twese turi abasyazi. Iyo misigati yijyane kuri nyoko. Gusa hano umuntu aba yaturutse Oya, sha. ntabwo ngenda iburyo byinshi jyewe, ntabwo ndi buryo byinshi. Rero wowe tereta mucoma, dore nguriya niho hari. Mucoma! Ugenda guhe. Mucoma! Asema aretse kundira ibiryo. Mucoma! Mucoma! Uwo mucoma ari hehe? Mucoma! Mucoma! Murimo murambeshya, uwo mucoma ntawe uhari, mucoma ntawe uhari. Ariko wari uzi n'ikindi, genda nagiye buriya. Oya. Ntabwo ibyo wabimvana ahangaha. Ntibinabaho. Umva, twumvikane, twumvikane, twumvikane. Ndabomeka ahantu hose mujya, ntabwo mwajya. Ibigo ni ibyanjye. Ibyo byose ubu ngubu wabirya ukabimara wowe. Kuba ntabwo wabijyana ni ukuri. Mwakiramo nanjye ahangaha, ntabwo ngiye nabyemera. Nanjye munakiramo Nkaho ahangaha. urambaza iki? Ati ibyo ni Reba hano, reba hano, urabona ino base nayizanye y'ubusa. Ati urimo uranabirya biri no mu ibase, ayo ganarya agashyira no mu kadobo. Nta nubwo urimo urandira ibigo ukanizigamira. Mugomba nawe kugabanya amanga. We turaza kugukoma. Mugomba kugabanyaho nanjye Turaza tugasangira. kugukoma. Muragabanyaho nanjye dusangira. Turaza kugukoma. Ubundi reka tukubaze, ubundi Mwana, wanyumire. twisubirire hano, ariko twisubirire hano. Wanyumire. We nukomeza kudukurikira turaza. Ntabwo muri bubinjyana, ntabwo muri bubinjyana, ntabwo mwabinjyana, ntibibaho, ntabwo mwabinjyana, ntabwo mwabinjyana. Ase wambwiye kubirya. Uretse nkukoshorera umusenzi sha. Mwana, njyewe ndananago. Yewe, biriya murimo, yewe ibintu byo kumbwira.